Amena. Rero dushimye Imana nkuko twavuze tubivuga, tumaze kwiga ijambo ry'Imana, ariko turamukanije mu izina rya Yesu. Rero uyu munsi buri wese yumva ko ari umunezero, nubwo gusanzwe umunsi w'isabato ari umunezero kuri twe, ariko noneho twumve ko uyu munsi ari akarusho, nubwo abantu benshi baramenyereye nk'uko bubiri, twari tumenyereye guhura kuri uyu munsi buri wese ari mu nzu ye, ariko Imana yemeye ko duhura wenda tungana dutya, nabyo navuga ko ari Imana idukoreye ibyiza, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Rero urukundo rw'Imana rwo ruratubana, kandi urukundo rw'Imana rwo rutuma ibyiza n'ibyo tubibona. Niyo mpamvu guterana kwacu kuri uyu munsi mu by'umwihariko twebwe nka twenda twahuriye ahangaha mu amaso ku yandi, twabona by'umwihariko ko ari umugisha twagize, n'abandi hari aho batemereye, hari aho bitashobotse twakabaye turi kumwe uyu munsi, ariko ntabwo byashobotse bitewe n'indwara zaje zikaba ibihugu bimwe bitemereye yuko wenda bashobora kuva mu gihugu bajya mu kindi, ariko twebwe Imana yabitwemereye, nabyo ni umugisha w'Imana, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Rero tugiye kwiga ijambo ry'Imana, kandi ijambo ry'Imana tugiye kwiga n'ubundi twamaze kuryiga. Iby'Imana rero, iby'Imana byo bijya bisa, bijya bigenza bite? Bijya bisa. Buriya umubyeyi iyo abyaye abana b'impanga hari igihe bajya basa ariko ntibahuza amazina. Turi kumwe se hari? Nibyo? Hari igihe umubyeyi yagenza ate? Yabyara abana, hari n'ababyara batatu, abandi bakabyara babiri, ariko ujya ubita izina rimwe kubera iki? Ko bavukira umunsi umwe kandi bakanasa kutabita izina rimwe. Ariko nubwo bafite amazina abiri, ariko babyawe n'umubyeyi umwe. Rero n'iby'Imana bijya bisa, bijya biba nk'impanga, bikagira amazina atandukanye ariko bivuye hamwe, bivuye no ku muntu umwe, ndetse ababyizeye nabo baba bamwe. Nibyo? Ababyizeye ibyo by'Imana nabo bagenza bate? Baba bamwe, kandi bakongera bagasa nk'uko babitwigishije. Bakagenza bate? Bagasa nk'uko babitwigishije. Ni ukuvuga ngo nk'uko tumaze kubyiga, umwigisha wacu akaba aduhaye ikigo cyiza, umuntu wese wabyawe n'Imana, wabyawe n'iki? Akaba yaravukiye Kongo, undi akavukira Amerika, undi akavukira hano mu Burayi, abajya basa. Suba nibyo? Nibyo? Kuko bose babyawe n'iki? N'Imana. Imico yabo igenza ite? Wenda baza amazina atandukanye, ariko imico yabo igisa, bakitwa izina rimwe. Bakitwa izina rimwe. Noneho natwe twumva twakwiyandikisha muri abo. Twumve natwe twahera muri abo bashaka gusa n'Imana nk'uko twabyize. Buriya abantu bavutse ubwa kabiri bajya basa muri byose, nubwo baba bataziranye, ariko iyo bahuye imico irashoboka. Imico igenza ite? Kuko imico yabo aho yubatse, aho bashaka ngo base, icyo bashaka ngo bakore, icyo bashaka ngo base nacyo ni umwami wabo, kandi ni umwe, kandi imico afite nayo ni imwe. Tugiye kwiga ijambo ritubwira ngo Yesu Kristo niwe Pasika yacu. Yesu Kristo niwe nde? Yesu Kristo niwe Pasika yacu. Uyu munsi dufite ni ukwiga ijambo ry'Imana, kandi ibyo tugiye kwiga niyo mpamvu nabwiye ngo birasa, bijya bisa n'ibyo twize, ariko mu by'ukuri ndabizi yuko hano hari igihe warya umuceri mu gitondo na nimugoroba ukawurya, kandi ukumva ari ngombwa, ukumva ufite n'inzara yo kurya, sibyo? Kuko inzara ubugenza ute? Ubuyifite, ntabwo ubirambirwa. Birashoboka yuko ushobora kugira indyo itarenze 3 enye uhinduranya ukayibya imyaka 10, nibyo? Ariko ntujye uyirambirwa. Impamvu utayirambirwa ni inzara ikubamo. Ni inzara igenza ite? Ituma ibya bindi wariye ejo ubibona ubikumbuye, kandi ukabibona ugenza ute? Ubishaka. Noneho Yesu ni mwiza nk'uko babitwigishije. Yesu Kristo niwe Pasika yacu. Ariko tukiraho, Yesu nk'uko buri wese ndagira ngo wenda tuzirikane iri jambo, kugira ngo tunaritekerezeho, tutari twajya somo ribanza, hari amagambo nshaka kubanza gusoma. Yesu Kristo
niwe wabaye pasika yacu, ndetse Yesu Kirisito ni umwami wacu, ikindi ni umutambyi wacu, ndetse ni n'umucamanza wacu. Niyo mpamvu iyo abantu bamwizeye bajya basa, bagakora ibisa, bagahuza byose, bagahuza umugambi. Tukiri aho, reka dusome uyu murongo wo mu gitabo cy'Abefeso igice cya mbere. Hari amagambo Pawulo yavuze, igice cya mbere, reka mpere ku murongo wa 5. Kuko yabigambiriye kera kubw'urukundo rwayo, kubw'urukundo rwayo. Turi kwigisha mbabwiye umutwe w'amagambo uvuga mu ki? Yesu niwe pasika ya Yesu. Nubwo benshi bamuzi, nkuko twabizi, nubwo benshi bamuzi mu isezerano rishya, ariko twebwe ko tumwizera tuzi yuko no mu rya kera ariwe tangiriro yayo. Nibyo? No mu rya ryari niwe tangiriro. Wenda turaza kubisoma. Hari igihe benshi bamuzi Yesu nk'uwabayeho, benshi mujya mubona no kukoranabuhanga. Hari igihe munajya no kuri YouTube mugasanga mukabona ngo abari kwigisha ngo Yesu ni uwa Yosefu, Yesu ni uwa Mariya, kandi ari uw'Imana. Yesu ni umuntu yavutse nkawe. Yesu umwana mbese ukabona ndetse n'abamwizera basa nk'aho ari abantu babaswa cyangwa bijije, kuko bagiye bitubwira. Ariko turasoma uyu murongo Pawulo yandikiye Efeso, yaranditse iri jambo umurongo wa 5, aravuga ngo kuko yabigambiriye kera kubw'urukundo rwayo ko duhinduka abana bayo tubiheshejwe na Yesu Kirisito kubw'ineza y'ubushake bwayo. 6, kugira ngo ubuntu bwayo butagira akagero bushimwe ubwo yaduhereye mu mukunzi wayo, niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye. Niwe waduhesheje kugenza ute? Kubw'iki? Ariko kubabarirwa ibicumuro byacu kubw'ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri. Kubw'ubutunzi bw'ubuntu bwayo bugenze bute? 8. Ubwo yadushigarijeho, ndasubiramo, ubwo yadushagirijeho bukatubera ubwenge bwose no kumenya, itumenyesha ubwiru bw'ibyo ishaka kubw'ineza y'ubushake bwayo, ari byo yagambiriye kera. 10, kugira ngo ibihe nibisohora ibone ko iteraniriza abantu bose muri Kirisito. Ibihe nibigenza bite? Ibone ko iteraniriza iki? Muri nde? Ari ibiri mu ijuru cyangwa ibiri mu isi? Ari ibiri hehe? Ari ibiri mu ijuru cyangwa ibiri mu isi. 11, kubw'uwo natwe twarazwe umurage tubitoranirijwe kera nk'uko Imana yabigambiriye. Nk'uko Imana yagenze ite? Ikora byose nk'uko ibishaka mu mutima wayo. Imana ikora byose nk'uko ibishaka mu mutima wayo. 12, ngo tube abo gushimisha ubwiza bwayo, twebwe abiringiye Kristo uhereye kera. Twebwe abiringiye nde? Kristo. Uhereye ryari? Kera. Uhereye kera. Ndasimbuka kuri uyu murongo wa 13 w'igice cya 2 cyo gitabo n'ubundi. Ndasoma uyu murongo. Ariko none ngaho wenda abasoma bazahere ku murongo wa 11, baranditse baravuga ngo nuko mwibuke kera mwebwe abanyamahanga. Ndasubiramo, nuko mwibuke yuko kera mwebwe mwari iki? Twari abanyamahanga ku mubiri. Abo abakebwe n'intoki ku mubiri bita abatakebwe. Ariko ngendere wa 13, mwibuke ko icyo gihe mwari mudafite Kirisito. Icyo gihe ntabwo twari dufite nde? Kirisito. Mutandukanijwe n'Umwisirayeli, muri abashitsi ku masezerano. Turi abashitsi hehe? Y'ibyasezeranijwe. Ari nta byiringiro mufite by'ibizaba. Nta byiringiro twari dufite y'ibizagenza bite? Y'ibizaba. Ahubwo mwari mu isi mudafite Imana rurema. Mwari hehe? Mudafite iki? Mudafite Imana rurema. 13 nashatse. Ariko none, ariko iki? None kuko muri Kristo Yesu, none
kuko muri Kristo Yesu mwebwe abari kure kera mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo. Mwari kure he bya icyatumye mwigira hafi n'amaraso yande ya Kristo. Ayo maraso niyo yakuruye utarukwiriye kubona ijuru akaribona, utarukwiriye gukundwa agakundwa. Murabyumva hari ayo maraso ya Kristo yadukuye iyo twari turi, buri wese mu mutima yibaza iyo yarari ngaho. Ntabwo ndi buvugemo aho wese ujya utera agatoki uvuga ati iyo narindi. Nibyo noneho amaraso ya Kristo iyo warugenze ute, iyo waruri yataboneka ubukiriye, hari igihe utanakiriho kuko twacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi. Kera ntabwo twari twakababariwe ngo ariko twaragenze dute, twarababariwe. Reka nsome uyu murongo w'Abaroma 3:25 nawe, reka nsome uyu murongo nawe utubwira ututi 3:25 Abaroma baranditse baravuga ngo harimo umurongo nshaka, ariko ni munshaka muzatanga 21, ariko nshaka 25. Niwe Mana yashyizeho kuba impongano y'uwizera amasezerano ye. Ushaka gusoma azahire 21, ariko nshaka umurongo wa 25. Ndasubira muri uyu murongo. Niwe Mana yashyizeho kuba impongano y'uwizera amaraso ye. Uwo ninde bavuze? Hano ngo ndasubira muri uyu murongo. Niwe Imana yashyizeho kuba impongano y'uwizera amaraso ye. Niwe Imana yashyizeho kuba iki? Niwe Imana yashyizeho kuba impongano y'umuntu wizera amaraso ye, kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo. Kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo. Twayiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe, ubwo Imana yabyihanganiraga. Imana urukundo rwayo rwatumye yirengagiza ibyaha nibyo turi kumwe hari ngaho. Noneho rero ngo 26, kandi yabikoreye kugira ngo muri iki gihe yerekane gukiranuka kwayo, yerekane kugenza ute ngo ibikiranuka kandi itsindishirize uwizeye. Ibigenza ite kandi itsindishirize ugenza uwizeye. Hari ijambo turi gusoma mu Bakolosayi igice cya 14, naho hari undi murongo twasoma. Abakolosayi igice cya 14, reka twasimbukire naho turebe undi murongo uko tutubwira. Ariko icyo dushaka ni iri jambo nshatse kwerekeza bari bwa ngo Yesu Kristo niwe Pasika yacu. Reka twihute kuri uyu murongo tuhaze tujye ku bindi. Noneho kugira ngo twumve aya magambo Pawulo, izi nzandiko Pawulo we yanditse, uburyo natwe biduhumuriza. Dufite amasezerano natwe, utari ufite ibyiringiro ubu arabifite, kuko kera hari igihe Imana bajyaga bayibona birukanse, ariko buri wese umuntu wese asigaye yibonera iwe no mu cyumba cye. Nubwo yaba agenda Imana akabagenza ate ayifite, ariko kera hari abajyaga biyuha kugira ngo begereho bikanga, bitewe n'ibitambo bajyaga batura kugira ngo bagere ku Mana. Hari inzira byagombaga kunyuramo kugira ngo Imana igenze ite. Iyo nzira noneho ubu ngubu yaje kuvukamo Yesu Kristo, buri wese ahabwa uburenganzira bwo kugenza ute, bwo kumwigereraho. Igice cya 14 Abakolosayi harimo ijambo ritubwira ngo Abakolosayi igice cya 14, niwe waducunguje amaraso ye. Niwe wagenze ute, uwo nini? Niwe waducunguje iki? Yaducunguje amaraso ye. Ngaho reka twumve ukuntu hano batubwira. Niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone ko warirwa ibyaha byacu. Niwe shusho y'Imana itaboneka, niwe mfura mu byaremwe byose. Niwe mfura mu byaremwe byose. Niba ari we mfura mu byaremwe, mu isezerano rya kera yarariyo. Nibyo? Niba Yesu ari imfura mu isezerano rya kera, Yesu yarahari. Murakoze cyane. Reka nze twumve hepfo rero. Baranditse baravuga ngo 16, kuko muri we arimo byose byaremewe, ari byo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi. Hehe ari ibyo hejuru, ni ibyo mu ijuru, ni ibyiki? 16 kambasubire
kuko muri we arimo byose byaremewe, ari ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka. Ibyo mureba n'ibyo mutamenya mute, n'ibyo mutareba, kuko mwebwe ibyo mureba ni biki, ariko hari ibyo mutamenya mute. Ariko ubitegeka ninde? Ni uwo nguwo, ariwe turi kwiga uyu munsi, ariyo mahirwe twagize uyu munsi. Niwe warebye byose. 17 yabanjirije byose kandi byose bibeshwaho nawe. Yabanjirije byose kandi byose bigenza bite? Niwe mutwe w'umubiri, niwe torero. Yesu niwe nde? Niwe mubiri, niwe mutwe, niwe torero, kandi niwe tangiriro, ni imfura yo kuzuka mu bapfuye, kugira ngo abe uwa mbere uhebuje byose, kuko Imana yashimye kuzura kwayo kose kuba muri we. Kandi mumaze kuzanisha amaraso yo ku musaraba we, imwiyungisha ibintu byose, ari ibyo ku isi cyangwa ibyo mu ijuru. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Mbese Yesu murukumva aya maraso ye cyangwa ataragize akamaro? Mu gitabo cya Yohana ho banditse ijambo rikomeye, ho tugiye kwihuta. Mu gitabo cya Yohana, muri iki gitabo cya Yohana batubwiye ijambo rikomeye cyane. Yesu niho yanditse mu gitabo cya Yohana igice cya 12 umurongo 31, ngo niho yanditse ijambo rivuga ngo ubu rubanza rw'abisi rurasohoye. Urubanza rw'iki? Rugenze rute? Urubanza rw'abisi rurasohoye. Umutware w'abisi abaye igicibwa. Abaye iki? Uwo ninde? Nga mwumve umurongo na kabiri, nanjye nimanikwa hejuru y'isi nzireherezaho abantu bose. Nanjye nimanikwa hejuru y'iki? Nzireherezaho abantu bose. Ubwo iyo bavuze abantu bose hasigaye harusigaye? Ntawe usigaye. Hepfo arandika 3:33 andika ati ibyo yabivugiye kugaragaza urupfu yendaga gupfa urwaribwa. Ubwo ni Yohana 12:33. Hepfo Yohana 3:14, kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa. Niko umwana w'umuntu agenza akwiriye kumanikwa, kugira ngo umuntu namwizera agenza ate? Akire ahabwe ubugingo buhoraho. 3:16, uko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'iki? Kugira ngo umwizera agenza ahubwo ahabwe ubugingo bwiza bute? Kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi guciraho abari mu isi witeka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Imana yabikoze ngo uri mu isi atari gucirwa w'iki? Witeka, ahubwo kugira ngo uri mu isi wese namwizera agenza ate? Akizwe nawe. Yesu Kristo niwe Pasika yacu. Pawulo agiye kubivuga mu gitabo cy'Abakorinto igice cya 5 umurongo wa 6 n'uwa 7, yavuze iri jambo rikomeye. Pawulo arandika aravuga ngo, reka nsome imirongo 2 muri Abakorinto 5 umurongo wa 6 n'umurongo wa 2. Harimo ijambo Pawulo yavuze ati agiye kuvuga ibyo uyu mugabo turimo tuvuga, uyu Yesu, uyu niwe nubwo abantu benshi bajya bamutesha agaciro, ariko kutamuha agaciro nabo nuko batizi, nuko batagenze bate, nuko batizi. Baramutse bimenya, bakamenya, baramutse bimenya. Mbese umuntu yiyanze yakunda undi. Buriya iyo umuntu yiyanze uyu usanga agiye kwiturikizaho n'ibisasu. Yewe abantu usanga wenda handi batadamwemera, mbona nyamageranye nk'abandi bavuga ati reka nishyiraho ikigoma nishake mfi. Rero kuri uyu murongo turimo dusoma, Pawulo arandika aravuga ngo kwirata kwaje si kwizarika Abakorinto igice cya 5 umurongo igice cya 5 umurongo 6 n'uwa 7, arandika aravuga ati kwirata kwaje si kwiza, kwirata kwanyu si kwiza. Muzi yuko agasemburo gake gatuburirobe byose. Ariko nshaka umurongo wa 7 havuga ngo nuko nimwiyezaho umusemburo wa kera, kugira ngo mube irobo rishya, mube mutakirimo umusemburo wa kera, kuko Pasika yacu yatambwe ari we Yesu Kristo. Kuko Pasika yacu yagenze ite?
yaratambwe kandi niwe Yesu nde? Niwe Yesu Kristo. Pasika yacu yaratambwe, uwo niwe Yesu Kristo. Yabayeho rero, Yesu niwe wabayeho igitambo mu bihe byose, mu bihe byose. Yesu yabayeho, niwe wabayeho mu bihe byose. Wenda kugira ngo tunabyumve neza, reka nze dusome muri iki gitabo kugira ngo tujyane. Reka nze tujyane hano, turi aho turasoma kuri iki gitabo, muri iki gitabo cy'ubufuzi bihe byose. Reka turebe kugira ngo noneho turebe uburyo mu kigwa kivuga ngo reka dukomeze bitadukereza. Hari igitabo cy'inamazwi y'itorero nakibonye. Reka nze dusome hano kugira ngo noneho turebe Pasika uyu Pawulo atubwiye. Reka nze turebe muri iki gitabo uko batubwira. Muri iki gitabo cyitwa Ihumure ry'Abizera, kuri iyi paje ya 48 harimo ijambo ritubwira ritya riti, reka nze tuhasome maze noneho dukomeze. Baranditse baravuga ngo Yesu niwe ntama yatambwe. Yesu niwe ntama yatambwe Adamu yambara uruhu rwayo. Yesu niwe ntama yatambiwe Adamu yambara iki? Uruhu rwayo. Niwe ntama ya Pasika yacunguye Abisirayeli mu Egiputa. Niwe nkingi y'igicu yagendaga n'Abisirayeli mu butayu. Uwo ninde tuvuga? Ni Yesu. Niwe manu yatangiye Abisirayeli mu butayu. Niwe nzoka yamanitswe agakiza Abisirayeli mu butayu. Uwo ninde? Ninde? Uwo ni Yesu. Ibigwi bya Yesu wenda turabisoma, nta nubwo ndatekereza yuko wenda ntabwo ari umuntu muvuga nawe. Wenda hari igihe numvishe ngo inaha ngo yivuze umuntu cyane, barakubaza ngo ariko uwo muntu nawe ngo nawe urukurengera uburenganzira bwe. Ariko numva Yesu ntabwo ari ukurengera uburenganzira bwe, abo turamuvuga kuko icyo yadukoreye ni kinini. Noneho gatandatu, niwe nzoka yamanitswe agakiza Abisirayeli mu butayu. Niwe gitare cyavuyemo amazi mu butayu. Niwe gitambo cy'igitondo n'ikigoroba mu Bisirayeli Kanani. Niwe gitambo cy'igitondo na ryari? Hehe? I Kanani. Niwe nka y'igaju yezaga Abisirayeli nyuma y'ihema. Uwo ninde? Ni Yesu. Niwe nkuge yo mu gihe cya Nowa. Yesu niwe nkuge yo mu gihe cya ryari? Burya yanzu Nowa yubakaga ishushanya Yesu kuko niwo wihishamo ibigaragazo by'isi ntari icyo gutwara. Byanaza bigasa ntibikwereke yuko kuburi mu isi ari impanuka cyangwa ari ingorane, aho ukamenya ngo ibi bingezeho Yesu umwana w'Imana iburya nibyo yabanje kugenza ate? Yabinyuzemo, akwereka uburyo nawe ushobora kuzabyihanganira. Noneho niwe mutsima udasembuwe waribwaga mu gihe cya Pasika. Niwe mutsima utagenze udasembuwe mu gihe cya ryari? Mu gihe cya Pasika. Kuri iyi paje ya 236 tukiri aha, Yesu yabayeho. Umva ukuntu banditse, reka twihute. 236 baranditse mu bufuzi bihe byose. 236, reka nsome uyu murongo 36 ndahabonye. Mwumva ukuntu banditse. Baranditse baravuga ngo hari ubugufi bw'inyanja y'i Galilaya, mu ibanga ryari rifite ibicu. Hari ubugufi bw'inyanja y'i Galilaya, mu ibanga ryari rifite ibicucu by'ibiti. Aho niho Yesu Yesu yatoreye intumwa 12 ngo bavuge ubutumwa, kandi niho yatangiye icyigisho cyo ku musozi. Yikundiraga mu misozi
amagambo nshaka ari hepfo yaha, yikundiraga mu misozi n'imirima yuko yishimiraga kwigishiriza ahakikijwe n'ibyaremwe, aho kwigishiriza mu nsengero cyangwa mu masinagogi. Uwo ni Yesu n'ufite byose. Ikigo cya 30, wenda afite ibindi bitabo, ni ikigo cya 30. Noneho ku paje, kuri iyo paje ikigo cya 30 aho gitangiriye kusubira kabiri, ngo n'ubundi kandi nta sinagogi n'imwe yari gushobora kwigishirizwamo inteko y'abantu bangana batyo bari bamukurikiye. Nanone kandi Yesu yaba afite indi mpamvu imutera kwikundira kwigishiriza mu mirima no mu mashyamba. Yakundaga ibitangaza bigaragarira mu byaremwe. Uburuhukiro butuje kuri we bwabaga ari urusengero rwera. Mbese turi kumwe? Hepfo aho nashakaga na abaturage ba mbere bo ku isi bari barigeze insengero zabo munsi y'ibiti byo mu ngobyi ya Edeni. Ubwo ni igihe cya Adamu na Eva, sibyo? Abaturage bacu cyangwa se ba mbere bo ku isi bari barigeze insengero zabo munsi y'ibiti mu ngobyi ya Edeni. Ubwo ni igihe cya Adamu na Eva. Aho niho Kristo, mwumvisha mwana nashaka murizirikana, aho niho nde mwumve, aho niho Kristo yasabaniye n'abasekuruza w'abantu. Aho mu gihe cya Edeni, aho niho Kristo yasabaniye n'abasekuruza w'abantu. Bamaze kwirukanwa muri paradizo, ababyeyi bacu ba mbere bakomeje kujya basengera mu misozi no mu mashyamba. Aho niho Kristo yajyaga abazanira ubutumwa bwiza bw'ubuntu. Mbese murabyumvishe? Aho niho nde? Ariko aho dusoma ni hehe? Mu gihe cya Edeni, igihe cya Adamu na Eva, sibyo? Bamaze gucumura, ntabwo Yesu yabatereranye, ahubwo umva icyo yajyaga bakorera. Bamaze kwirukana muri paradizo bari barimo itagira icyaha. Ababyeyi bacu ba mbere bakomeje kujya basengera mu misozi no mu mashyamba. Murabyumva? Bakomeje kujya basengera mu misozi na hehe? Aho niho Kristo yajyaga abazanira ubutumwa bwiza bw'ubuntu. Ubutumwa bwiza ariko bw'iki? Bw'umuntu. Ni naho kandi Kristo yavuganiye na Aburahamu munsi y'ibiti by'imyerayoni bya Mamure, na Isaka nawe niko bavuganye ubwo yari asohotse nimugoroba agiye mu murima gusenga. Ubwo igihe cya Aburahamu yavuganye na Yesu, igihe cya Yakobo avugana nande? Na Yesu. Noneho barakomeza ngo Yakobo nawe yavuganye ubwo yasengeraga munsi y'umusozi wa Beteli. Mose nawe yavuganye nawe mu misozi y'Imidiyani. Naho umusore Dawidi bavuganaga aragiye umukumbi we. Uwo ni turi kuvuga, uwajya kuvugana nawe ni Yesu. Cyaka nagarukira aha barubwira mu mbereke yuko icyo gihe nawe yari ahari kandi yari umucunguzi wabo. Numva ko tukavuyeho, ako tugeze tukavuyeho. Aho Yesu yakoze ibintu bikomeye cyane. Yesu yari ariho rero. None Pawulo yavuze ngo niwe Pasika yacu wagenze ute? Yatanga. Yohana we yatubwiye ngo umwizera ahabwa ubugingo bwenza bute? Ubugingo buhoraho. Nuko wenda aho turahavuye mu gihe cy'Abisirayeli, twihute cyane bitewe n'insanganyamatsiko yacu. Mu gihe cy'Abisirayeli bagiye kuva mu Egiputa, bagiye kuva he? Nimusoma kuva 12 wenda ku murongo wa mbere, reka nze tuhasome. Mubwira kuva 12 umurongo wa 3 kaduhera aho ngaho. Mubwira iteraniro ry'Abisirayeli byose kuwa 10 n'ukwezi, umuntu wese yendera umwana w'intama uko amazu yabase ari umwana w'intama umwe mu nzu imwe. 13 umurongo wa nako 12 umurongo wa 3 kuva umurongo wa 4. Kandi niba inzu ari nto atari umwana w'intama, amusangire n'umuturanyi we, bahereranye bawufatanye uko umubare w'abantu
uko umubare w'abantu ugenza ute uri, uko imirire y'umuntu wese abe ariko muzabara umubare w'abasangira umwana w'intama. Hano iri somo ni igihe Abisirayeli bari bagiye kuva mu Egiputa, ariko byabaye ngombwa yuko Imana yongera bitewe n'icyago cyari kigiye kubaho mu gihugu cya Egiputa. Imana yabwiye Abisirayeli ko baha umwana w'intama, maze amaraso akayasiga mu mpumuro z'imiryango yabo, kugira ngo marayika murimbuzi uza kurimbura icyitwa imfura cyose cyagombaga gupfa, kugira ngo noneho icyo cyago kitabagereho. Ariko iyo dusomye muri iki gice nimugikurikirana muzagihere ku murongo wa mbere ndetse muzageze ku murongo wa 43 w'iki gice, hatubwira yuko abantu Abisirayeli amabwiriza bahawe bari bamaze guhabwa n'Imana, iyo baza kwicamo rimwe ngo nta cyagombaga kubarinda icyo cyaha. Icya mbere, iyo baza kubikora wenda hari umwana wasohotse hanze, yagombaga kutagaruka. Iyo baza kutagendera ku mabwiriza muzasoma mu gice muri uwo murongo wa 25 ndetse mukageza na 30, mukageza na 39 kugeza 43, hari amabwiriza bahawe mbere yuko icyo bagomba gukora, kugira ngo noneho ayo maraso bayasige ku nkomanizo z'imiryango yabo, kugira ngo marayika naza akayabona noneho atarimbura. Ariko nimusoma kino gice muzasanga n'Abanyegiputa bamenye ibyo banga by'Abisirayeli babiganye, nabo bakize icyo cyago. Siko biri? Niko byagenze abasomye Abanyegiputa. Ariko ubundi iyo tuvuze Abanyegiputa tuba tuvuze bande? Abanyabyaha. Ngaho turi kwigana kandi turarebana, tubazanya wenda bari kwisirayeli ntabwo turiho, ariko noneho mwebwe turi kumwe, sibyo? Ubundi iyo bavuze Umunyegiputa baba bavuze Abanyarwanda, abanyamahanga cyangwa se wenda abanyabyaha. Ubwo ni abacunamiye mu by'isi, ibyo hejuru ntibarabamenye ibanga ryabo, nibyo? Kuko iyo bavuze ngo basubiye mu Egiputa ni ugusubira mu isi, nibyo? Ni ugusubira mu isi. Iyo bavuze mu isi rero, ubwo nawe ureba ibiri mu isi ko bingana, ubwo byo ni byinshi. None Abanyegiputa bamenye ibyo banga by'Abisirayeli, barabiganye, bamaze kubigana nabo bagenza bati barapfuye. Ko mwasomye, ndabizi ko mwasomye, ndabizi ko muri abasomyi aho musengera mwose ntawe udafite na Bibiliya, utayifite mugaragara afite no muri telefone. Kuri ubu ngubu Imana yohereje ibibazo, niko nabivuga. Wera n'abagirisa zo kwitwara mu ntoki muri Bibiliya zagezemo, kuko nabyo birashoboka, nibyo? None Abanyegiputa bamenye ibyo banga turihuta, nabo barabiganye, ariko bamaze kubigana amaherezo cyangwa se ibyiringiro Abisirayeli bagombaga kubona byo gukira binyuze muri ayo maraso, n'Abanyegiputa bagenze bate? Barabibonye. Nuko reka twihute noneho, ndasoma ku murongo w'icyo gice kugira ngo mpave kuko ari kirekire. Ndasoma ku murongo wa reka ndebe, ndasoma ku murongo wa 12. Kandi muri iryo joro nzanyura mu gihugu cya Egiputa nkica abana b'imfura bose bo mu gihugu cya Egiputa, imfura z'abantu n'uburiza bw'amatungo n'imana z'Abanyegiputa zose nzasohoza amateka nziciriyeho, ndi Uwiteka Imana yawe. Noneho 13 murongo, ayo maraso azabera ikimenyetso, azagenza ite? Azabera ikimenyetso ku mazu murimo, ku mazu mugenza mute. Nanjye ubwo nzabona ayo maraso nzabanyuraho, nzagenza gute? Nzabanyuraho. Ubwo no kuvuga ngo ubundi ni umunsi wo kunyurwa hejuru, kunyurwaho, nibyo? Ariko bitewe n'iki? N'amaraso. Ubwo ibyago erega no muri ubuzima abantu koko mu by'ukuri bizeye Yesu batsindishiriza ibibazo n'ibyago y'ubije. Kubaca hejuru ni ukutabatwara ngo bari byo batsinda, ntabwo batsindwa n'ibigeragezo, ahubwo Yesu uri muri bo abaneshereza ibigeragezo. Hepfo noneho mwumve ijambo
ndasubiramo ngo kandi uwo munsi uzababere urwibutso muzawuziririze uwo munsi mukuru w'Uwiteka mu bihe byanyu byose muzajye mwuziririza ribe itegeko ryose ribe itegeko mu bihe bingana iki ribe muziririze ribe itegeko ry'iteka ryose ribe itegeko ry'iteka ringana iki ry'iteka ryose nuko ndetse no mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi niho wenda ntago aho ku paje y'ijana na mirongo ine na rimwe niho basobanuye bari kuvuga ngo iyo Abisirayeli baza kutumvira amabwiriza Uwiteka yari yabahaye mu buryo bwa umwana w'intama kandi bose mu nzu uko imirire y'umuntu wese agenze iri aba ariko bawugabana hanyuma amaraso basige ku nkomanizo ngo byari bibujijwe yuko umwana w'uwo muryango cyangwa se w'iyo nzu agomba gusohoka. Ntabwo byari bigenze bite, ahubwo yari akwiriye kuba imbere kugira ngo marayika murimbuzi naza aza kutabarimbura ngo ni ikimenyetso azababonaho, ni ikimenyetso azagenza ate azabonaho ari ayo maraso. Abegiputa babiganye nabo bakize iryo teka. Niyo mpamvu hano muri Petero uho ntabwo turi buhasome uko twahasomye, noneho reka nze twihute tugere kuri iyi ngingo ivuga ngo bigeze noneho bigeze mu gihe cya Yesu begeze muri Matayo 26 umurongo 26 nibwo Yesu noneho yabonetse, nibwo Yesu yabonetse ku funguro n'abigishwa be ababwira amagambo akomeye wenda ngiye kuvuga nkuko natwe ari naho tangiriro Yesu ajya guhindura kitwa Pasika kigahinduka ifunguro ryera 26 Matayo. Hari ijambo yanditse aravuga ngo ni isomo mwese muzi ariko wenda ndashaka ngo turisome. Hari ijambo baranditse baravuga ngo bakirya Yesu yenda umutsima arawushimira arawumanyagura aho abigishwa be arababwira ati mwende mujye uyu ni umubiri wanjye. Hepfo yenda igikombe arabishimira arakibaha arababwira ati munye kuri kimwese. 28 kuko aya ari amaraso yanjye y'isezerano ava ku bwa benshi ngo mubabarirwe ibyaha. Uyu murongo none ashaka cyane. Aya ni amaraso y'isezerano ava ku bwa benshi kugira ngo mugeze muti mubabarirwe iki? Tubabarirwe ibyaha. Yesu akimara gukora ikintu gikomeye uko dusomye Matayo 28 niho atubwira ngo yemwe abarushe n'abagenza bate n'abaremerewe muze musange ndagenza gute mwemere kuba iki maze mugenze muti munyigireho kuko ndi umugwaneza woroheje namwe muzabona uburuhukiro hehe mu mitima yanyu. Noneho kanze dusome uyu murongo ndetse twihuse. Hari inyungu dukura mu kwizera Yesu, hari inyungu Yesu akimara. Niyo mpamvu twasomye muri Yohana ngo namanikwa azireherezaho abantu bose. Buriya umuntu amaze kugera ku musaraba hari ibintu ni byinshi ahakura, ariko hari ibintu nshaka wenda kuvuga bigera nko muri 5 nubwo tuhafite inyungu tuhakura. Ariko Yesu akimara kuza mbere yuko ajya ku musaraba, mbere yuko ajya kubambwa, hari ikimenyetso yakoreye abigishwa be ari iryo torero yari amaze guhanga, yari amaze gusiga abakorera ikimenyetso. Wenda muri iki gitabo cy'Ifusebere byose niho banditse ngo yabakoreye uwo muhango ku iherezo ari ibintu bibiri. Nuvuga ngo yari ku iherezo ry'umuhango wa Pasika umusezerano rya kera, yari ku itangiro ry'umuhango w'ifunguro rishya mu isezerano rishya. Ntabwo munyumvishe, ngaho kasubiremo kina mbere yo kubambwa kwa Yesu. Uyu muhango Yesu ntabwo yashatse ngo apfe awusige bikiri Pasika ya kera. Uranyumvishe? Ntabwo yashatse ngo apfe abisige bikiri Pasika ya kera kuko uwo byasuraga yarinde gitwabisomye Mbakorinto. Pawulo avuga ati Yesu Kristo niwe Pasika wagenze ute? Pasika kera tambwe mwari Yesu Kristo. Noneho kino gitabo byose ngo
yaba akwereye uwo muhango yari mu iherezo rya pasika yo mu isezerano rya kera, akaba itangiriro ry'ifunguro ryera mu isezerano rishya. Murabyumva neza hari? Noneho aho mbere yuko Yesu ajya ku musaraba, niyo mpamvu yakoze kiriya kintu, yegeranya abigishwa be, biba ngombwa ko bajya gutunganya ibya pasika nk'uko tubisoma mu gitabo cya Yohana. Bajya gutunganya ibya pasika nk'uko tubisoma mu gitabo cya Yohana ndetse na Mariko na Luka. Bagiye gutunganya ibya pasika, bajya kubitunganya kwa Ntuza, ngo ariko ngo noneho bakijya niho iri jambo riheruka ababwiye ngo ku murongo wa 30 ngo na 29 ngo ariko ndababwira ukuri yuko oya ku murongo wa 28 ngo kuko aya ari amaraso yanjye y'isezerano rishya. Gusa muri kubyumva, aya ni amaraso yanjye y'isezerano rishya. Ngira ngo mukumva ngo kuko aya ari amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo bari kubyaha. Sibyo? Ubwo ni igikombe ari kugenza ate, ari kubaha ni amaraso ye y'isezerano rya kera. Oya, ahubwo y'isezerano rigenda rishya kugira ngo noneho tubabarirwe ibyaha. Noneho rero hirya y'ibyo yageze wenda ntaragera ku musaraba ko ariho yageze, hari ibyo bakoresheje hirya y'ibyo wenda kugira ngo kano kantu nte kugatambukaho, ariko narishaka ngo akimara kugera ku musaraba inyungu y'ibintu bitanu wenda dusoma twihuta kugira ngo natwe twumve ko muri uyu munsi wa none buri wese yakumva ko ibyo bintu bitari iby'intumwa, ahubwo kuko natwe turi intumwa mu cyimbo cyane ya Kristo, uko mubatse gufatira ku ntumwa n'iki n'abahanuzi. Ubwo nawe Efeso 2:19-20 natwe kandi iyo dusomye Yohana, Yesu yasabiye abamwizeye n'abazamwizera, sibyo? N'abazamwizera. Rero mu bamwizeye, mu bazamwizera, hari abapfuye, hari mwe muriho, hari n'abandi bazavuka. Abo bose ni isezerano Yesu yadusigiye. Noneho tutari twageraho iryo funguro bakoze, narebe hanze ngira ngo hari abantu agira ujya hanze ngira ngo hari abantu batuze. Ngaho noneho reka nze dusome uyu murongo igihe reka nze dusome uyu murongo. None se uwo mutsima Yesu yabahaye akawubaha kugira ngo ni umutsima we, ni uyu mugati wenda usanzwe. Wenda iyo dusomye Abisirayeli bamaze kugera i Kanani muri Yosuwa 5:10, niba mufite Bibiliya zanyu 5:10, hari ibintu Abisirayeli bakoresheje bamaze kugera i Kanani, kuko bari barahawe isezerano ngo iyi pasika muzayikore ibihe byanyu bingana iki byose. Bageze i Kanani muri Yosuwa 5:10, nuko Abisirayeli babamba amahema i Gerugari, baziririza pasika ku munsi wa 14 w'ukwezi w'ukwezi nimugoroba mu kibaya cya Yeriko. Bukeye bikeye ku munsi wa pasika, umunsi bukeye ku munsi wa pasika, uwo munsi nyine bawuryaho ibigugu by'ingano zo muri icyo gihugu n'udutsima dusembuwe n'ibigori bikaranze. Murabyumva se? Murabyumvisha hari? Bageze i Kanani Abisirayeli, noneho icyo bakoresheje, ubwo ni Yosuwa 5:11, ngo ariko ngo dusanga barawuriyeho ubwo ni ukuvuga ngo bawuriyeho ingano, umutsima w'ingano n'ibigori. Muri icyo gihe udutsima tudasembuwe, ibigori bikaranze, ibigugu by'ingano n'ibigori bikaranze, ariko twari udutsima tudasembuwe. Ubwo wenda twari akantu nashaka ngo ntiye gusiga kugira ngo wenda nitugera hariya nyirizina, wenda hari igihe hari bamwe bajya bakoresha, ubundi bagakoresha imigati, ariko hano banditse baravuze ngo utwo bakoreshe ntabwo twari dusembuwe, cyangwa se ntabwo twari turimo igitubura. Niyo mpamvu noneho ako nishatse ngo ntiye ugasimbuka hepfo.
Yesu byaramanutse agera ku musaraba. Amaze kugera ku musaraba, ubwo yaramaze gusigira abigishwa be umuhango ari wo w'ifunguro ryera wahindutse Pasika. Nuko noneho ageze ku musaraba hari ibintu bigera nko muri bitanu, ntabwo ndi ubisome wenda mu bitabo bitandukanye, ariko ndabibabwira buri wese bizirikane. Inyungu cyane iyo dusoma igitabo cy'Umukristo cy'umugenzi paje 139, 139 tugasoma urugendo rwa Mukristo, niyo marasoma icyo gitabo ngo igihe yaratangiye urugendo ngo yari yikoreye igihe yaratangiye urugendo yikoreye umutwaro, kandi uwo mutwaro umuremereye. Ubwirenze ute? Umuremereye. Ngo kandi ahantu yararangamiye, ahantu agomba kuruhukira hari ku musaraba. Hari hehe? Hari ku musaraba. Mukristo ashushanya abantu bose bari mu nzira y'Imana bagana mu ijuru. Yari yikoreye ibyaha, ariko abona nta dini yajyamo ngo uwo mutwaro awuture. Yabonye atajya mu Bagatulika cyangwa nta dini yabonye yajyamo ngo uwo mutwaro ageze, ahubwo yabonye ageze ku musaraba ariho yageze, niho yaruhuka. Niho buri wese dushaka ngo ashyire ibitekerezo bye anaharangamire. Reka nkubwire ngo buri wese arangamiye akavuga ati wenda mu muryango w'iwacu ntabwo amahoro ari umurage, ntabwo n'ababyeyi murabizi nibyo. Nta nubwo gutura umutwaro w'icyaha uremereye umuntu, ntabwo ari ahantu ushobora kuwutura uko wagize ibirori. Nuko ageze noneho hari ibintu bitatu we yahaboneye. Ibintu bingana bitatu Mukristo yaharukiye, ariko njyewe ndavuga bitanu. Reka mvuge bitanu nkurikije ijambo ry'Imana. Umuntu wese uhagera ageze ahigira, cyangwa se inyungu umuntu agomba gukura iyo umuntu yegeye. Iyo tuvuze umusaraba ntabwo tuvuze igiti, ntabwo tuvuze igiti cy'umusaraba kuko ushaka wagikora n'iwawe, ahubwo iyo tuvuze umusaraba ni urupfu rwa Yesu. Icyambere iyo umuntu ahageze ni ibyiringiro agira muri we yuko yababariwe binyuze mu kwihana nyakuri. Gusa muranyumvishije? Iyo umuntu ageze hehe ni ibyiringiro umuntu ahakura kugira ibyiringiro muri we by'uko yageze ate, yababariwe, ariko binyuze mu kwihana, mu kwihana nyakuri. Ubwo ni ukuvuga ngo iyo dusomye, wenda reka nze tukiri aho, wenda nihute ko mwumva ukuntu yabikoze uyu mugabo, uyu Mukristo. Kanze someho utujambo dukeya kugira ngo wenda njye kwasimbuka ntabwo uko bitari. Hano 139 umugenzi, mwumva ukuntu bavuze. Bararetse baravuga ngo katurebe baranditse batya bati katurebe aho nshaka kandebe. Okay, murakoze cyane. Ni 39 ntabwo ari ijana, ni 39. Niho baranditse baravuga ngo reka nze tuhasome 39. Mukristo ageze ku musaraba, maze ndota yuko inzira y'Umukristo ikwiriye kunyuramo izitwa impande zombi n'inkike yitwa gakiza. Mukristo akurikira iyo nzira nubwo aremerewe, agenda yiruka, agenda agenza ate yiruka, ariko bimuruhije cyane kuko umutwaro ahetse, kuko umutwaro agenza ate ahetse, kuko ariko nuko ariruka agera ahantu hazamuka ho hato hejuru yaho hashinze umusaraba, hejuru yaho hashinze umusaraba, kandi hepfo yaho hazamutse hari imvi irangaye. Murahumvisha isuku? Hari imva igenze ite? Hari imvi irangaye. Mukristo amaze gusohora kuri uwo musaraba, amaze gusohora he? Amaze gusohora kuri uwo musaraba,
wa mutwaro umuhambuka ku bitugu bye, umuva mu mugongo, uragwa, uratembagara. Ugenze ute? Tembagara. Umuva he? Ariko umuvuye ku mugongo ageze. Nitureba hepfo hari igihe waguye muri ya mva twabonye. Reka twumve. Hepfo ngo uratembagara, ugera ku munwa w'imva, ugwamo, ugenda buhegera. Ugenda ryari? Hari ubwo mugarutseho? Bitwereka yuko uyu muntu yacitse ku cyaha adakwiriye kukigaruka. Bose ubwo nibyo? Iyo umuntu acitse ku cyaha ntabwo yarakwiriye kugenza ute? Ahubwo ujye ugitembagaza kigwe muri ya mva, kigende buhehe bw'iteka ryose. Mwumva ukuntu amaherezo ye. Hepfo ngo maze Mukristo arishima, aranezerwa, aravuga mu mutima. Arishima agenza ate? Aranezerwa, aravuga mu mutima. Hari n'indirimbo yaririmbye, aranezererwa ati anduhuye umubabaro we, anzurishije urupfu rwe. Anzurishije iki? Urupfu rwe. Maze amara umwanya ahagaze atangara, kuko byamutangaje cyane, kuko kureba uwo musaraba twamuhambuye umutwaro we, kureba uwo musaraba. Abo twatangariye nijoro nimugoroba isabato twigisha umutwe amagambo uvuga ngo kugenza ute hajya? Kureba ukagenza ute? Buriya icyo nakwifuriza nawe nuko wareba ukagenza ute? Nicyo cyakije mu Kristo. Yararebye umusaraba, amaze kuwureba mbese aho mu kumva hari intambara yindi yarwanye. Nta ntambara wanarwana ngo utungane, ntabwo wayishobora. Ahubwo intambara urwana wo ni ukureba hehe? Ku musaraba. Nuko noneho ahageze arakira, kuko byamutangaje yuko yarebye uwo musaraba, twamuhambuye umutwaro we. Nicyo cyatumye aguma kuwitegereza cyane, amarira ati bugubugu. Ubwo undi Zekariya 11:10 barakomeza ngo agihagaze awitegereza, asangwa n'abantu batatu barabagirana. Ubwo batatu bagenza bate? Baramuramutsa bati amahoro abe muri weho. Umwe aramubwira ati ibyaha byawe urabibabariwe. Ibyaha byawe ugenza ute? Ubwo ni uwa mbere, ni batatu. Uwa kabiri ati ngaho mwumve, ibyaha byawe urabibabariwe. Undi amwambura ubushwambagara bwe, amwambika imyenda. Uwa mbere yamubwiye ko ibyaha byawe ugenza ute? Uwa kabiri aramuguranira, agenza ate? Imico mibi yari afite cyangwa se imyambaro y'ubushwambagara amuha imyenda yera. Uwa gatatu hari ikimenyetso yamuhaye gikomeye, aricyo buri wese agomba no gusabira kugira ngo buri wese yongera akibone. Icya gatatu, iki kimenyetso cyangwa se uyu wa gatatu yamukoreye ikintu gikomeye, ndetse iki kintu wa gatatu yakoze umuntu utagifite ntajya yimenya. Umuntu utagifite ntiyihana. Niyo mubwiye ibyaha bye, aho kwihana ararakara. Reka nze twumve icyo yamubwiye noneho rero. Uwa gatatu amushyiraho ikimenyetso mu ruhanga. Muzabisoma mu gitabo cy'Abefeso 13. Icyo kimenyetso muzagisoma cy'Umwuka Wera. Noneho amuha umuzingo w'igitabo uriho ikimenyetso, amutegeka kugenda awusoma, nugera ku irembo ry'ururembo rwo mu ijuru uzawubahe. Amuha umuzingo w'iki? Ajya agenda awusoma, nagera ku irembo ry'ijuru aho azasanga azakimuhe. Ni urwandiko ruyobora abagenzi, mbese ni uruhe? Ni ukwizera. Yego? Iyo dusomye Abaroma, buriya kwizera ntabwo waryama ngo byuke byaje mu bwenge. Ntabwo byashoboka. Ntabwo kwizera biza nk'impanuka, ntabwo byizana, ahubwo kwizera bifite wenda uyu muntu usome uyu murongo kugira ngo twihute, kugira ngo twumve iryo jambo. Kwizera mwumve, nta kwizera ni kwiza kandi ntazakizwa no kwizera, ariko ntabwo gupfa kuzanaho, ahubwo hari ibintu biza. Reka nze turebe iryo jambo, mudushakire ijambo kwizera, kuzana no kumva kwakana ku ijambo ry'Imana. Iryo niko iryo jambo, niko umurongo uvuga. Kwizera bizanwa no kumva, no kumva bizanwa n'ijambo ry'Imana. Bisobanuye ngo
ntabwo wapfa kwizera n'uyu mwana w'Imana kumwizera nuko wamwumvise. Abamwumvise bose bakamwizera barakize. Bagenze bati barakize. Noneho hepfo iki kimenyetso dusoma mu Efeso umurongo wa 13 ni ikimenyetso cy'umwuka wera. Ngo iyo umuntu abuze umwuka wera ntabwo ashobora kwihana mu mutima, ngo ntabwo ajya abona, kuko no kwihana Yohana yanditse ngo kwihana ni impano duhabwa n'iki? Duhabwa n'Imana. Iyo umuntu abuze umwuka wera mu mutima ngo no kwihana ntabwo bimushobokera. Iyo umuntu abuze umwuka wera mu mutima ngo ntabwo yimenyaho ibyaha, abantu bakubonaho ibyaha wowe ntubibone, ahubwo bakubwira ngo surya ukavuga ati nta mutima ucira urubanza. Kuki utawufite ariko ubundi? Kuki umutima ugucira urubanza ku byo wakoze kuko utawugira? Sibyo? Iyo umuntu abuze umwuka wera, iyo umuntu abonye umwuka wera yibonaho ibyaha n'ibyo n'amakosa abantu bamubwiye, akababwira ati ayo mubona ni make, ayo mubona ni ati ayo mutazi niyo menshi. Nibyo? Ntabwo atangazwa nuko bamubwiye ibyo yakoze bibi, oya aravuga ati ibyo muzi bike, hari n'ibindi njyewe nizi kudatungana. Maze aho ibyo ukabona nta wundi wagutsindishiriza, ukabona nta wundi wagukuraho uwo mutwaro uretse Yesu, ukamureba nk'uko Mukristo yahanze amaso umusaraba. Wamara kumuhanga umusaraba, Yesu noneho akakuruhura bitewe no kwemera ibyaha. Ngo icyo bashakaho ni kimwe, nuko mwemera ibyaha byanyu. Nuko niyo mpamvu yatereye hejuru hepfo arandika ngo maze basubirayo mu Kristo yitereshwa hejuru gatatu n'ibyishimo, agira ati iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha, ntihagira ikibasha kumara umubabaro, kugeza ubwo nageze ahantu heza cyane hangiriye umumaro. Hangiriye iki? Ntazibagirwa ukundi. Ntazibagirwa iki? Iri ni itangiriro ry'umunezero wanjye. Aha ni itangiriro ry'umunezero wanjye. Aha niho umutwaro wamviriye ku mugongo. Aho ni hehe? Ku musaraba. Wamviriye ku mugongo. Ndashima umusaraba, ndashima yamva nziza, ariko cyane cyane ndashima uwambambiwe. Ndashima uwagenze ute? Uwakubambiwe ku musaraba. Nuko yarakubambiwe, kandi ntabwo yabambiwe idini runaka, ahubwo ni uwitwa ko n'uwo ari we wese. Iya mbere rero, icya mbere ni uko umuntu ni ukwiringira yuko wababariwe ibyaha bitewe no kwihana nyakuri. Twagisomye hano. Icya kabiri ni ukuba dufite ubwishingizi. Ni ukuba dufite iki? Ubwishingizi. Ni ukuba dufite ubwishingizi ko nituguma muri Yesu azatuneshereza. Amen. Ni icya kangahe? Kuba dufite kumva yuko ufite ubwishingizi, nituguma muri Yesu azagenza ate? Azatuneshereza. Iyo dusomye Abaroma umurongo wa igice cya 8 umurongo wa 33-39, aho hatwereka yuko Imana yadukoreye ibintu bitatu. Yaradutsindishirije, yaradutoranije, iradutsindishiriza, iduha n'ubwiza. Iduha n'iki? Ni ubwishingizi rero twagize. Icyo ni icya kabiri. Noneho aka gatatu karavuga kati kumenya inzira y'ubugingo. Kumenya inzira y'iki? Yohana 14 ngo Yesu ni inzira, ni ukuri, n'iki? Ubwo ni inyungu umuntu ajya abona iyo ageze hehe? Icya mbere ni ukugira ibyiringiro yuko aba ari iki? Ibyaha. Kabiri ni ubwishingizi bwo nuguma muri Yesu azageza ate? Azakuneshereza. Gatatu ni ukumenya inzira y'iki? Ni ukumenya inzira y'ubugingo. Ako na ka gatatu, kumenya inzira y'ubugingo. Kane, tuhabonera imbaraga yo guhangana na Satani ku musaraba. Tuhabonera imbaraga kugenza ute? Guhangana na Satani. Akanyuma gaheruka, tuhabonera urukundo, impuhwe no kwicisha bugufi. Tuhabonera urukundo, impuhwe no kugenza ute? No kwicisha bugufi. Aho ngaho iyo tuhageze tujya tuhabona ikintu gikomeye cyane. Dusomye muri iki gitabo kuri iyi page wenda dukurikije Yohana igice cya 13:5,
byatuma noneho tugasoma n'iki gitabo kuri iyi paje ya 551. Reka nze dusome uyu paje kugira ngo twumve icyo Imana itubwira hano. Yesu yabakoreye igikorwa gikomeye bamaze kugera ku musaraba. Iyo tugeze ku musaraba tuhakura ibiriya byiringiro, tukumva ko kiriya Yesu yemeye gukorera abigishwa be cyari gishushanya urupfu rwe. No kubyumva neza, cyari gishushanya iki? Urupfu rwe. Urwo rupfu rero ariwo musaraba. Ubwo iyo uhageze uhakura ibyiringiro ko wabariwe, turi kubyumva hari, ukahakura kwizera yuko nugumwe muri Yesu azakuneshereza, uhakura kumenya inzira y'iki y'ubugingo, uhakura kubona imbaraga yo gutsinda ibigaragazo bya Satani, none tukahabonera urukundo, impuhwe no kugenza ute no kwicisha bugufi. Gusa uko turi kujyana hano nibyo mbese ibyo bintu twakuye ni inyungu ku muntu, ni inyungu. Noneho rero dusubire aho twari turi, twihute. Hano Yesu akimara gukora uwo muhango, gukorera abigishwa be uwo muhango, yakoze ibintu bitatu. Iyo dusomye muri iki gitabo cya Yohana, muri iki gitabo cya Yohana 13:5, wenda twawusoma, reka nze tuwusome twihute. Harimo ijambo Yesu yakoze 13:5 Yohana, harimo ijambo nshaka kwasoma rivuga ngo 5 baranditse baravuga ngo ahera ko reka nze mbere kwa kabiri. Yesu noneho muri icyo gikorwa yakoreraga abigishwa be, ibyo ari kubakorera byari byerekana ibigiye kuzamukurikira, ari rwo rupfu rwe. Ariyo mpamvu yababwiye ngo uyu mubiri wanjye, uyu mutsima ushushanya umubiri, iki gikombe ni amaraso. Byari biri kwerekana gutunga agatoke uburyo imbere ho hato agiye kuzabamba, agiye kuzagenza ute. Arababwira ngo ibi mujya mubikorera kugira ngo mugenze mute munyibuke. Ntabwo tumwibuka ariko tuje hano gusa, ahubwo buri wese niwe uko agenda uko atekereza agenza ate aramwibuka. Ariko iki cyari igishushanyo. Yarababwiye ngo, ndetse nibwo yabwiye Petero ngo nutemera ko nkoza. Igihe Petero yaragiye koza ibirenge bya Petero, igihe umuhango wari ugeze, bagiye kugera mu gikorwa cyo kozanya ibirenge, agiye koza Petero aravuga ati ntabwo bishoboka mwana, koko niweho. Niba bari bazi ngo hari wenda hari abakozi bashatswe wenda bakuboza, bitewe n'icyari kibarimo, kumva wenda buri wese yaba mukuru, buri wese yakumva yabikorerwa, ari undi wabimukorera. Yesu arabareba atangira kujya gukora icyo gikorwa. Ni wowe watangiye agiye koza Petero avuga ati mwami ntibishoboka. Yesu aramubwira ngo nintabigukorera ntaho turi duhuriye. Ni ikimenyetso cy'abitwa ko bakurikira Yesu bagomba kuzakora, nubwo benshi bajya babikora mu buryo butandukanye, ariko kimwe iyo kibuze ntabwo kiba cyitwa ifunguro ryera, ahubwo kiba cyitwa ifunguro ry'umubiri. Nibyo igihe umugenzo Yesu yabahaye, iyo umuntu atawukoze ngo wuzure nk'uko yagenze ate yabikoze, ntabwo byitwa Pasika, kandi ko byitwa ifunguro ryera. Nubwo na n'ubu hari benshi bagikora Pasika kandi bakanakora n'ifunguro, oya, ahubwo twe tuzi yuko Pasika yatambwe ari wende Yesu, arisimbuza ifunguro ryera. Yesu niwe wakoze ifunguro ryera ku musozo wa Pasika w'isezerano rishya, ku rutangiriro y'ifunguro ryera mu isezerano rishya. Nibyo nuko ababwira ijambo rikomeye ngo kabiri bakigiye ibyo kurya eka mbere 5, ahera ko asuka amazi ku mbehe, atangira koza ibirenge by'abigishwa no kubihanaguza igitambara akenyeye. Nuko yegera Simoni Petero, nawe aramubaza ati databuja ni wowe unyeza ibirenge? Yesu aramusubiza ati ibyo nkora ubu ntubizi, ariko uzayimenya hanyuma. Petero aramubwira ati reka ntabwo nzemera na hato ko unyoza ibirenge. Yesu aramusubiza ati ninkakoza ntacyo tuzaba duhuriyeho.
nintakoza ntacyo tuzaba tugenda dute, ntacyo tuzaba duhuriyeho. Aho yagombaga kubikora akemera akabimukorera, ariko hepfo nimukomeza gusoma Petero avuga ngo niba uko bimeze hose no mu mutwe ugereye ugenze ute? Yesu aramusubiza ngo uwoze iki? Awoze ibirenge biba bihagije ko yoze umubiri wose. Rero aha si uko yari ari kumwoza ngo icyo riveho, si uko yari ari kumwoza wenda nk'umugenzo, aho byari bifite icyo bishushanya bigiye gukurikirwaho, sibyo? Byari bigenza bite? Bifite icyo bishushanya bikurikiyeho. Noneho reka nze ku murongo hano, noneho reka nze dusome kano gasuri gatoya hano aho nari mvuze 551 kino gitabo 551. Reka nze dusome bisubira imwe gusa twihute kuko n'igihe kitatworoheye. Hari ijambo nshaka twasoma 551, harimo ijambo rivuga ritya riti mbere ya Pasika Yuda yari yongeye ngaha mwumve mbere ya Pasika baranditse navuga ngo reka nze tureho nashakaga reka wenda ndahabona gaturebe baranditse navuga ngo mbere ya Pasika Yuda yari yongeye guhura n'abatambyi n'abandi ntabwo nashaka nze ni hano inyuma ngira ngo ndahabonye aho bavuze nahabonye nuko rero natwe nk'uko Petero n'abavandimwe be byabagendekeye twejeshwe amaraso ya Kristo, nyamara kwera kw'imitima yacu kwanduzwa igihe duhuye n'icyaha. Hano hari icyaha ndasubiramo. Nuko rero natwe nk'uko Petero n'abavandimwe be byabagendekeye, Yesu yarashaka kubereka yuko uko ibirenge byandura ubusa ariko n'umutima ugeze. Noneho arababwira ngo byabagendekeye twejeshwa amaraso ya Kristo, nyamara kwera kw'imitima yacu kwanduzwa igihe duhuye n'icyaha. Kwanduzwa igihe duhuye n'icyaha. Dukwiriye gusanga Kristo kugira ngo tubone ubuntu bweza. Dukwiriye gusanga nde kugira ngo tubone ubuntu bweza bute? Mu gihe Petero yiyumvishaga uburyo mu gihe Petero atiyumvishaga uburyo ibirenge bye byanduye bishobora gukorwaho n'ibiganza by'umwami we n'umukiza, igihe kinini twemerera imitima yacu yuzuye ibyaha n'imyanda ngo igirane umushyikirano n'umutima wa Kristo. Murabyumvise hari? Ndasubira muri uyu murongo. Reka Petero ngaho mu gihe Petero yiyumvishaga uburyo ibirenge bye byanduye bishobora gukorwaho n'ibiganza by'umwami n'umukiza, igihe kinini twemerera imitima yacu yuzuye ibyaha n'imyanda ngo igirane umushyikirano n'umutima wa Kristo. Ngaho mureke mbibarize, kwihana bisaba imyaka ingahe? Kwihana bisaba ibyumweru bingana? None se reka nkubaze, buriya nta kiri kwa nk'urugendo rw'umutima. Si igitangaza kubona turi ahangaha ariko abenshi bari iwabo, nibyo? Abandi bariyo bavukiye, abandi bariyo baturutse, abandi bari kubara ingendo izo banizemo. Mbese muri yo ubu impagarika yanyiriyo ahubwo ibitekerezo byagenze bite? Nibyo? Mu minota 5 uba watekereje aho wari utuye. Minota 5 nta n'isegonda, mu segonda uba wabikuruye wabizanye. Nibyo? nta mwanya wabibona rero muri gusenga. Ndi kuvuga ni kubitekereza. Ni kuba bitekereza byagutwara igihe kingana iki kugira ngo utekereze iwawe? Ahubwo n'ubu ntibivuga ngo utekereze iwawe wamaze kureba mu cyumba cyawe. Nibyo? None aha hano baravuze ngo dukwiriye gusanga Kristo kugira ngo tubone ubuntu bweza.
bisobanuye ngo buri wese aha mu mutima kumusanga ntabwo bisaba imyiteguro y'iwawe, ntabwo bisaba gukora iminsi mikuru, ntabwo bisaba ko pastor azaba yaje, ahubwo bisaba umutima waho wicaye kumva umwizeye. Nibyo kumva ugenze ute wahava uruhubutse umutwaro wawe wagiye muri yamva nka mukirisitu. Nibyo ni urugendo rw'umutima ruri mu nzira z'ubwenge no kwizera ku buryo buri muntu wese ubishatse yaruhuka. Yagenza ate? Niyo mpamvu hano banditse baravuga ngo igihe kinini twemerera imitima yacu yuzuye ibyaha n'imyanda ngo igira n'umushyikirano n'umutima wa Kristo. None se ni kangaho umukiza aterwa agahinda n'imico yacu n'ubwirasi bwacu ndetse no kwirara? Nyamara ikidukwiriye nuko twamuzanira ubumuga bwacu n'ibibi byose twakoze. Nibyo icyaba cyiza, ikidukwiriye nuko twamuzanira ubumuga bwawe. Kubumuzanira ntabwo bisaba iminota, ahubwo iyo ari kubikubwira nta handi Abaheburayo yaranditse avuga ngo umutima ni umuntu yizeza akabarwaho kugenza ute gukiranuka. Ndatekereza ko imitima yacu twayizanye hano, ntabwo twayisize mu rugo, sibyo? Ahubwo imitima yacu twaje nayo. Twaje he? Twaje nayo. Buri wese arawufite, kandi ibyo umutima wikoreye ntabwo bisize mu rugo, ahubwo wanagenza ute? Wanabizanye. Tubutwa kwikorera ku isabato. Kwikorera imitwaro ku isabato ntabwo tubyemerera. None se kuki yemera kwikorera umutwaro w'ibyaha? Nawo uwo mutwaro rero Yesu ntaduciraho iteka, ahubwo twiciraho iteka iyo twanze kumwizera. Ntabwo ari kuduciraho iteka, ahubwo twebwe twiciraho iteka cyangwa twigiza kure y'Imana igihe twanze kumwizera, kuko ari we wenyine Yesu Kristo ari ubasha kutwoza rwose. Niwe wenyine ubasha kutwoza bingana iki rwose. Igihe rero tumaze kwezwa n'ubushobozi bwe, nibwo dushobora kwitegura gusabana nawe. Nibwo dushobora kwitegura gusabana nande? Yesu abwira abigishwa bati muraboneye ariko ntabwo ari mwese. Yabwira abigishwa be muraboneye ariko ntabwo yari ari gutunga agatoke kuri nde? Kuri Yuda, sibyo? Iyo dusomye kino gitabo kiratubwira ngo, ndetse nimuzasoma mu kigo giheruka cyitwa ibyakozwe n'intumwa, hari kuvuga ibya Yuda na Yohana. Baranditse baravuga ngo mu kigo giheruka kivuga mu guhinduka, baranditse ngira ngo ni ikigo giheruka byakozwe n'intumwa, baranditse baravuga ngo ibya Yuda na Yohana byerekana ko ibyakirwa bimeze. Ibya Yuda nande? Na Yohana. Yohana yagize ihinduka rikomeye bwo kwigira kuri Yesu. Yagize ihinduka rikomeye binyuriye mu mbaraga y'Umwuka Wera. Ngo ariko Yuda, ariko nde? Yari afite misiyo yamuzanye. Ariko kino gitabo we namaga tutari bugereho, ngo ibyigwa bya Yesu byajyaga bikabaka umutima wa Yuda. Byajyaga bigenza bite? Uwifuzuye byose niko hatubwira. Ngo ibyigwa bya Yesu byajyaga bikabaka umutima wa Yuda, ngo akumva agize ubwoba. Akumva agenza ate? Ngo ariko mu kanya gato umutima ukagenza ute? Ukinangira, kuko yari afite mission cyashaka kugeraho. Ngo umutima ukagenza ute? Ukinangira. Yesu aravuga ati murabone ariko si mwese. Ariko n'ubundi mu by'ukuri Yesu ureba mu mutima, ariko ngo ibyaha bya Yuda byari bizwe na Yesu wenyine. Aho basubije ibintu mazari zibizi. Aho byari bizwe nande? Yesu. Reka mvuga ibyaha byawe hano hari umuntu ubizi. Warayitutse cyangwa wagira mu mutima uwasebanije nawe hari ubizi. Si wewe mu mutima wawe ni Imana. None se reka mvuga kwihana byagusaba urugendo rungana iki? Buriya niyo mpamvu muzasoma Pawulo ari kubwira abikorinto ngo mbere yuko mujya muri uwo funguro mubanze mwimire, mwisuzume, mubone kugenza ute. Mu yandi magambo yarababwiye ngo mubanze mwihane, sibyo? Ubwo kwihana ntabwo bisaba kuva aho ngaho kujya kwiherera. Nabyo turabyemere amasengesho mu rwiherero, sibyo? Ariko kwihana, sibyo, ntabwo bigusaba urugendo n'imyiteguro.
sibyo? Noneho aho baranditse baravuga ngo Pawulo ari kwandika ngo mwisuzume mbere yuko murya, mwisuzume nimurangiza murya. Nta somo muzasoma ngo mwisuzume nimubona mudatunganye mureke mugende, sibyo? Baranditse muri iki gitabo no uretse ko bishoboka kuko na Yuda guhaguruka agahagurukana inomo y'iki iy'agatsima akagenda cyari ikintu cyari kimufashe. Ntabwo Yesu arumwirukanye, niko byanditse. Ntabwo Yesu arugenza ute? Ndetse ngo Yesu ngo byagezeho no kumubwira, ari kubwira abigisha ngo uwo turi buhurize he, bamubajije. Haraho Yuda ngo yashinganije ngo ntiyanamenya n'ibibaye, ngo noneho ngo mu gukora mubahuriza aho gukora. Intumwa zose bose baramurebye. Yuda agiye gukebuka abona bari kumureba. Mwami, none mwami ni njyewe? Ati wakabibiri. Nibyo icyo kubona ibyaha byari mu mutima n'abagenzi batabizi bakaba bagenzi bate barabimenye. Ikimwaro cyaramuhagurukije, sibyo? ahagurukana ava mu bandi agenza ate aragenda. Mu by'ukuri nta washimishwa no kuba nka Yuda. Abashimishwa kuko nkawe murukumva ibyo bintu yakoze byari byo ngwaho yari agifite ngo kuba Yesu yarabivugira aho ngaho akabivugira aho. Inyandiko itubwira ngo Yuda yari agifite amahirwe yo kwihana akabwira umwami ngo agenze ati amubabarire. Urabyumva? Agisohokaho akagenda agasohokaho bari bakagenza ati nibwo zari zimuha. Ariko ngo aho Imana Yesu yari agifitiwe imbabazi ku buryo ashobora no kwihana akagenza ate akababarira. Yatanyimanika nibura akazihana. Imana agomba kunze ute kumubabarira. None reka nze ntabwo dusome kuri iyi sura twihuta kugira ngo tuhave. Niho bavuze baravuga ngo hano niho banditse ngo kuri iyi Yuda mu gufata umwanya wa mbere yicara ku meza byatumye Kristo amwoza bwa mbere, sibyo? Uwo yatangiye koza bwa mbere ibirenge ninde? Ngaho reba koza ibirenge umuntu ari kure ibyaha ashaka gukora, sibyo? Ariko Yesu ahindutse umunyamadini twebwe muri iki gihe ndi kubona atamuza avuga ngo ndatamwe kugenda munde nta kibazo. Abaye pasitoro w'idini runaka kavuze ngewe akaba ari kumureba n'ibyaha yagenza n'ibyo agiye gukora n'imigambi arimo, ntabwo yamuze ibirenge ahubwo yavuga ati uyu munyabyaha akwiye kugenza kuva hano akagenza ate akagenda. Ariko yari amwogesha ibirenge kuko mu bo yari agiye gupfira nawe yari arimo. Gusuka murabyumvisha? Mu bo yari agiye gupfira nawe yari agenza ate nawe yari akwiriye kurya uwo mubiri akanywa n'ayo maraso akazabaho by'iteka ryose. Nibyo kuko abazima Mariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo abazima se bifuza iki? Ahubwo abarwayi nibo bagenza bati nibo bakeneye umuvuzi. Buriya abanyabyaha iki kimenyetso ntabwo Yesu yagisigiye abakiranutsi, ahubwo yagisigiye abanyabyaha kugira ngo ahubwo kijya kibabera urwibutso rwo gucungurwa kwabo. Nuko kwihana ibyaha kuko ayo maraso yavuye ku bwa benshi kugira ngo babarwe ibyaha byabo. Niyo mpamvu ngo ku meza byatumye Kristo afata umwanya wa mbere wo koza Yuda, ntanahere no ku bandi beza, agahera kuri wa kuko umunyabyaha niwe ukwiriye kuvurwa. Noneho baravuga ngo nguko yari yaramenyereye gukora nk'umugaragu, ndasubiramo, byatumye Kristo amwoza bwa mbere nkuko yari yaramenyereye gukora nk'umugaragu. Yohana uwo Yuda yari agaragaje uburakari bwinshi
asigara inyuma, ariko ntibyamubabaza. Abigishwa bose batangazwa no kubona Yesu agize atyo. Igihe cya Petero kigeze, atera hejuru atangara ati, databuja ni wowe unyoza ibirenge. Kwicara bugufi kwa Kristo byamushenjaguraga umutima. Byamushenjaguraga iki? Umutima. Yari afite isoni zo kumva nta muntu n'umwe muri bo watekereje gukora atyo. Yesu aramubwira ati, ibyo nkora ubu ntubizi, ariko uzabimenya hanyuma. Petero ntabwo yashoboraga kwihanganira kubona umwigisha yemera ko ari umwana w'Imana akora umurimo uciye bugufi nk'uwo. Umutima we urwanya kwicisha bugufi kumeze gutyo. Ntabwo yari yagasobanukirwa ko icyo ari cyo cyazanye Kristo ku isi. Ntabwo yari yakabisobanukirwa. Niyo mpamvu yateye hejuru ati, reka ntabwo nzemera na hato ko unyoza ibirenge. Wari Petero. Nuko Kristo abwira Petero ati, amwihanangiriza ati, nintakoze ntacyo tuzaba duhuriyeho uwo murimo. Nuko Petero yari yanze gukorerwa wari igishushanyo cyo kwezwa gukomeye. N'ahandi havuye uwo murimo cyari igishushanyo cyo kwezwa iki? Bisobanuye ngo bari banduye. Reka mbabaze, turanduye? Oya, turanduye. None nibyo turanduye. None twezwa n'amaraso yande? Nibyo twezwa n'amaraso kuko ayo maraso ya Yesu. None uyu munsi tukaba dushobora kujya mu muhango wo kwibuka ayo maraso ya, reka mbabaze, ayo maraso aramo abanyabyaha, aramo abakiranutsi? Abanyabyaha. Ni abanyabyaha. Nibyo? None kuko aravuze ngo Yesu yarambwiye ngo ntabwo umutima we hepfo aravuze ngo Yesu Petero yari yaranze kwezwa gukomeye gushushanywa n'isoko. Ndasubira muri murongo. Nuko Kristo abwira Petero amwihanangiriza, nintakoze ntacyo turaba duhuriyeho. Umurimo Petero yari yanze gukorerwa wari igishushanyo cyo kwezwa gukomeye. Wari igishushanyo cyo kwezwa gukomeye. Kristo yari yarazanywe no kweza umutima imyanda y'icyaha. Mu kwinginga Yesu ko amwoza ibirenge, Petero yari yanze kwezwa gukomeye gushushanya n'icyo gikorwa. Yari yanze Kristo atabizi. Yari yanze Kristo atabizi ate? Iyo umuntu yanze kujya kuri uwo muhango aba yanze ibintu bitatu. Bingahe? Ubwo ni ukuvuga ngo hano Petero ngo mu kwanga Yesu ko amwoza ibirenge, Petero yari yanze kwezwa gukomeye gushushanywa n'icyo gikorwa. Yari yanze Kristo atabizi, kwemera guhagirwa n'umukiza si ukumukoza isoni, ntabwo ari ukumukoza isoni. Yari yanze Yesu, yari yanze kwezwa, yari yanze no kwihana. Ubwo utihanye ntiyakwezwa, kandi utejejwe ngo ntazabona umwami Imana. Nibyo ibyo Petero yabaga atarabisobanukirwa. Igihe yabwira ngo sinshaka, ni ukuvuga ngo igihe Yesu yaramubwiye ngo ntaho tujya duhuriye, niba ari ibyo ugomba kubikora uhereye no hejuru. Ubwo aho turahavuye. Ubwo bishatse kwerekana yuko uyu muhango iyo tubukora ntabwo ari w'abakiranutsi, ahubwo ni uw'abanyabyaha utwibutsa amaraso yande ya Yesu. None se iyo turi kuri uwo muhango abemerewe, ese mu by'ukuri abashyitsi bemerewe kubona? Iyo dusomye inyandiko, abashyitsi bajya bemera kujya kuri uwo muhango? Iyo dusomye uwo muhango, uyu ari we Yesu yabwiye abigishwa be, agatanga icyitegererezo kizima, kuko ndabona n'amasaha agiye. Reka nze iyo turi aho dusomye igitabo cyo kubara igice cya 9:14, harimo umurongo uvuga ngo, kandi umunyamahanga kandi nasohokera muri mwe ashaka kuziriza Pasika, akuriza itegeko rya Pasika n'imigenzi yayo,
yabwirijwe n'umunyamahanga na kavukire muzabasangiza itegeko aho ndahavuye. Ingoma 2:3 umurongo wa mbere. Buka ya Hezekiya, ariko nshaka nasoma kuri umurongo wa 24. Niho havuga ngo, reka mpasome 24 no Ingoma. Kuko Hezekiya umwami w'Abayuda yahaye iteraniro n'abapfizi, oya reka nsubire no kwa kabiri ngo murumve neza. Nuko umwami n'abatware b'iteraniro ryose ry'Yerusalemu bari bagiye inama zo kuziriza Pasika mu kwezi kwa kabiri. Kuko Hezekiya umwami w'Abayuda yahaye iteraniro amapfizi 1000 n'intama 7,000, ibitambo abatware abaha abiteraniro amapfizi 1000 n'intama inzovu, n'abatambyi benshi bakiyeza hepfo ngo iteraniro ryose ry'Abayuda n'abatambyi n'Abalewi, iteraniro ryose ryavuye Isirayeli n'abashyitsi bavuye mu gihugu cya Isirayeli batuye i Buyuda baranezerwa. Usoko unabyumvishe, n'abashyitsi bavuye hehe? Cyari igihe cya bagenza bate? Baranezerwa. Mu gitabo cyo bita kino gitabo cyo kubwiriza ubutumwa cyangwa se evangelism, hari amagambo nawe yanditse, wenda nuko tubona n'iminota ijya, ariko reka nze nkanyarutse wenda nako nkavuge. Muri iki gitabo 214 harimo uyu 214 hari uburyo nawe we yanditse, ayavugira ijambo igihe cyari kigeze cyo kujya nabo bagiye kuri uyu muhango. Umva ukuntu nawe yanditse muri gitabo evangelism cyangwa kubwiriza ubutumwa 214. Ubuhamya kugira iki hano baranditse baravuga ngo ubuhamya kugira icyizere abagabura turebe ku isabato mu gitondo igihe itorero ryahitwa irunaka ryari rifite gahunda y'ifunguro ryera. Mwene data yari ahari, bari bamutumiye, ubwo ntabwo banditse izina rye. Mwene data bari bamutumiye ngo aze afatanye n'abandi umuhango wo kozanya ibirenge, ariko avuga ko ahitamo mwumve kwitegereza uko bozanya ibirenge. Ni igihe bari bagaze kuri uwo muhango, igihe bari batumye aho mwene data, noneho baramutumaho aravuga ati ngiye byambera byiza nuko nakwitegereza ibyanyu. Ngaho mwumve, hari igihe wenda umuntu ashobora kuzana witwaye nk'uko ngo reka mbanze nareba nitegereza. Noneho mwumve ukuntu yamushubije, yabajije niba abaza kuri uwo muhango ari itegeko umuntu byanze bikunze. Bene data baramuhumurije, baramubwira bati ntabwo ari agahato, ahubwo bigendana n'ubushake bw'umuntu, bigendana n'ubushake bw'umuntu. Bamubwira ko bakwishimira kujyana nawe gusangira ku meza y'umwami. Murabyumva? Yavuze ko atigeze agira umunsi wamunejeje mu buzima bwe nk'uwo munsi w'isabato. Nk'uyu munsi w'isabato. Uwo muntu niba ari umunsi mu buzima bwe bwamunejeje, wari uwo munsi kurarikwa n'abantu bahagerayo bagafatanya iki uwo muhango. Uwo muntu ukuntu byamugendekeye. Nyuma ya gahunda y'ifunguro yifuje ko twagirana ikiganiro. Yifuje ko twagirana ikiganiro, ariko ndatekereza ko uyu nawe wamuhindira mu gihe cya none. Hari igihe wamubwira ati sohoka ugende, ariko wenda reka dukomeze. Hepfo baranditse baravuga ngo nyuma ya gahunda y'ifunguro yifuje ko twagirana ikiganiro. Kudusura kwe byaradushimishije. Byagenze bite? Ikiganiro cye cyari cyiza kandi twagize umwanya mwiza wo gufatanya nawe gusenga. Bagize umwanya mwiza wo gufatanya nawe ugeze ute? Niringira ko uri umugaragu w'Imana. Naboneyeho akanya ko kumuha ibitabo byanjye by'impano bigizwe n'intambara ikomeye, abakurambere n'abahanuzi, kugana Yesu. Iyo ni impano yamuhaye. Ni impano yagenze yasaga naho byamunyuze, maze avuga ko ashaka kugira umucyo ashobora
ashaka kugira umucyo ushoboka wose kugira ngo abashe kugira amahirwe yo gushyikira ukwizera dufite. Murabyumva neza? Mbere yo gutaha yabanje kubatizwa. Siko murabyumvisha? Yabanje kugenza ate? Ariko yari umwizera cyangwa yari umushyitsi? Mbere yuko bataha byamujemo. Ubwo nawe reka nzewe niba yarabajije nka ya nkone yavuze ngo mbese ikibura n'iki ngo ngende batiza. Inkone yabwiye nde? Yabwiye Filipo. Mbese ariko ubundi ikibura ikituma ntabatizwa n'iki? Ntavuze ati kwamaza hari n'ahari. Icyambere nuko ubugeze ute? Wize. Nuko noneho avuga ijambo yasaga na hepfo ngo mbere yo gutaha yabanje kubatizwa, yavuze ko azasubira mu itorero rye kubwira bagenzi be byerekeye ukuri yakira. Imana yacu habwa icyubahiro. Ni ukuri uyu munsi wari umunezero. Ndashaka ngo buri wese nawe yumve ko uyu munsi nawe ari iki? Ari umunezero. Wenda nubwo turi bugere ku kandi kanya ko kugira, ariko reka duse ntabwo duhagarariye hano nubwo hari utundi ducumbitse. Noneho utundi ducumbitse turaducumbura kuko tugiye kujya mu wundi mwanya. Noneho aha ndetse niyo dusomye icyo gitabo cy'ubuvuzi byose 562 turayasubona tubana kwisoma kuko baranditse ngo nihagira n'umuntu w'umunyabyaha utekereza ko mwicanye umuzi ko umunyabyaha ngo ntukegere ucurubanza umuti, ntukegere ucurubanza he, niko byanditse kuri iyo page 562 kero gitabo cyageze kiri uvuze byose. Ntukegere uca iteka. Mbese reka mbabaze, igisambo ku musaraba cyihanye imyaka ingana? Hari hashize iminsi ingana? Ahubwo sinavuga ngo ni n'umunota, sinzi ko nabyita, ariko cyabonye ubugingo buhoraho, cyabonye ubugingo bwiza bute. Reka mbabwire, ushobora gukira umuntu w'iteka akamusiga. Wowe ucira w'iteka akageza ate? Ugasigara mu isi we akagusiga, sibyo? Reka duhagararire aha kuko amasaha yacu yo kwimuka hano ageze. Imana ibitubashije, utundi wenda niba ngombwa taducungura iminota nka 10 hejuru. Imana yacu idufashe, iduhe natwe kumva ko igitambo cyabaye Karuvari buri wese atagireho umugabane. Yari umuntu umwe ariko yahaza isi yose. Ntabwo umubiri wa Yesu, ntabwo abantu bajya bawucuranaho, ntabwo abantu bawurya mushire ngo undawubure, ahubwo isi yose yawurya kandi ikawuhaza. Kandi amaraso ye amaraso ye ni ubundi imyenda yacu yanditiyogesha amazi, sibyo? Ariko umwenda w'icyaha wogeshwa amaraso ya Yesu. Imana ite kuyizera mu izina rya Yesu. Amen. Amena. Mbese turafashijwe? Ninde wakumirwa ku maraso ya Yesu? Ninde wakumirwa ku mubiri we? Amen. Yesu niwe wanditse ngo mu gitabo cy'ibifuzwe byose yaravuze ngo yemwe abashe n'abaremerewe muze mutangira baruhuka. Ayo magambo banayadusomeye no mu kigo kibanza wa kera. Ati abashe n'abaremerewe mu ntawu baranditse ku isubi ikurikiye mu kigo cyitwa Korari, ikivuga kurarika. Barandika hasi ngo ntawundi umutwaro ngurushinye ni kuremera ni icyaha. Icyaha rero nta wundi wagiye gukura atari Yesu, sibyo? Imana idushoboze mu izina rya Yesu. Reka tugana ku musozo. Ndagira ngo ntabwo tugenda tudasubije ikibazo. Bababwiye ko uri bugira ikibazo yuko yakiduhereza. Yego, hari ikibazo cyabajwe ngo umwigisha yasomye yuko Yesu ari we mfura mu byaremwe, kandi mu itangiriro havuga ko ijambo yahoranye n'Imana kandi ko yari Imana. None Yesu yaba yararemwe none se yararemwe yaba Imana ate? Ni ikibazo cyabajijwe ku ikoranabuhanga. Ubwo nicyo dusoma, nagisubiza mu minota 2
navugaho gatoya kuko tugiye yego wenda tukivugeho dutya wenda n'ibibazo turi buze kubona kandi hejuru tuba dufite umwanya uhagije ariko Yesu uko ari Imana ishobora byose afite ubushobozi bwo kuba ni imfura mu byaremwe afite ubushobozi kuba ari Imana data wa twese ubushobozi bwe bumwemerera kuba imfura bukaba nyiribihe byose bukamwemerera kuba Imana kuko nyine ubwo bushobozi arabufite ubwo rero wenda urakoze cyane mwene tufashe isomo ryo bimigani igice cya 8 umurongo wa 22 havuga ngo Uwiteka mu itangiriro ry'umurimo ye yarangabiye ataragira icyo arema uhereye kera kose nari imitwe uhereye mbere na mbere isi itararemwa ikuzimu hatarabaho naragaragajwe amasoko adudubiza amazi menshi ataraboneka imisozi miremire itarahagarikwa iyindi itarabaho naragaragajwe yari itararemwa isi isi no mu bweru n'umukungu w'isi utaratumuka igihe yaringanije amajuru nari mpari igihe yashingaga urugabano rw'ikuzimu igihe yashingaga urugabano rw'ikuzimu mu gihe yakomeje ijuru hejuru no mu gihe n'amasoko y'ikuzimu yahawe imbaraga igihe yahaye inyanja urubibi rwayo kugira ngo amazi atararenga itegeko ryayo kandi no mu gihe yagaragaje imfura z'isi icyo gihe nari kumwe nayo kandi n'umukozi w'umuhanga wenda reka ndekera aho ngaho ko wenda igihe cyacu cy'aha ngaha tugiye twimukira hejuru turakomezanya abari bugira ibibazo ari kuri Skype wenda ari ngaha nta kibazo bandike hari n'abandi turi kumwe ku koranabuhanga twese turafatanyiriza hamwe ko twese turi kumwe Imana ikomeze kubaha imyumvire myiza murakoze